Yo, urabizi se, Yves akomeje kuba yafata amakuru kuri Nyambo. Yves akomeje kuba yaperereza kuri Nyambo ngo yumve nimba yamutandukanya na Niyori. Yves akomeje za migambi mibi ze. Yves ntabwo tuzi nimba azagera ku ntego yaba afite yo kuba yatandukanya Niyori ndetse na Nyambo. Turabizi ukuntu Nyambo yemera Niyori, kandi turabizi ukuntu na Niyori yemera Nyambo. Yves umugambi we ntabwo tuzi nimba uzapfa gukunda. Yves umugambi afite kuri Niyori ndetse na Nyambo, ntabwo tuzi ko azapfa kubatandukanya. Guys, nibura ubukunzi ibanga, ndagusaba kugira ngo tuganire kuri filime yacu Ibanga iminota 5 zonyine, wihangane maze tube dusobanukirwa ibibera muri filime yacu Ibanga. Kandi niba aribwo bwa mbere ugeze hano kuri Venkemba, ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe, maze dukomeze tugendere mu bikorwa byose tuba turi umunsi ku munsi. Ese guys, Yves mubona ubu ngubu afite uburenganzira bwo kuba yatandukanya Niyori na Nyambo? Ese ubona Yves ubu ngubu abifitiye ububasha bwo kuba yatandukanya Niyori na Nyambo kano kanya hano bigeze? Guys, nibura umukunzi Ibanga, ikintu cya mbere nkusaba ni ukuba watanga ibitekerezo byawe, ukambwira ukuntu wiyumva kuri filime yacu Ibanga. Niyori uburyo akunda Nyambo, ntabwo tuzi ko noneho baka kanya yapfa kuba yamureka, ndetse na Nyambo ubu ngubu kandi ubu tuvugana uburyo akunda Niyori, ntabwo tuzi ko yapfa kumureka gutyo. Kandi turabizi ko Nyambo uburyo yizera Niyori nabwo buri hasi. Turabizi ko Dete nta n'ahantu arajya, kandi Dete aracyafite Niyori mu mufuka we. Nubwo Dete muri kino gihe agihugiye kuri Gahima, turabizi ko nta na hamwe yagiye. Yves nawe uba ushaka kuba yakundana na Nyambo, turabizi ko agihari, kandi Yves umupangu we mubi nta n'aho urajya. Yves aracyakomeje intego ye yo kuba yatandukanya Niyori ndetse na Nyambo. Guys, rero nibura umukunzi w'Ibanga, ikintu cya mbere ngusaba ni uko watanga ibitekerezo byawe, ukambwira ukuntu wiyumva kuri filime yacu Ibanga. Guys, ese wowe iyo utekereje ko Niyori na Nyambo batandukanye, wowe wumva umeze ute? Icya mbere ngusaba ni ukuba watanga ibitekerezo byawe, ukambwira: ese wowe ubona Niyori na Nyambo batandukana bigashoboka? Ese igihe bazatandukanira, filime yacu uzongera kuyireba? Ese izongera kukubonerera nka mbere? Guys, nibura umukunzi w'Ibanga, icya mbere nkusaba ni ukuba watanga ibitekerezo byawe. Waba unageze hano kuri VK bwa mbere, ukanakora subscribe, maze tugakomezanya tukagendana mu bindi bikorwa byose mba ndi kubagezaho umunsi ku munsi. Guys, twigire kwa Killaman ndetse na Queen wiwe. Turabizi ko ubu ngubu tuvugana Queen ntabwo akiboneka muri filime yacu Ibanga, kandi turabizi ko Killaman yamaze gufata irembo kwa Queen. Kandi nubwo Killaman yagiye gufata irembo kwa Queen, turabizi ko Killaman atigeze ateretana na Queen. Turabizi ko biriya byose byo kujya gufata irembo kwa Queen ari umupango bapanze. Ese urabona biriya bintu byakakwiye kuba byabaho? Ese urabona wajya gufata irembo ku muntu mutigeze mukundana? Ese urabona Killaman ndetse na mama we uriya mupango bakoze ari umupango nyakuri? Guys, niba uri umukunzi w'Ibanga, ndagusaba kugira ngo watanga ibitekerezo byawe, umbwire ukuntu wiyumva kuri filime yacu Ibanga. Niba uri umukunzi w'Ibanga, ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe no kuri VK Empire, maze tujye dukomezanya tugendane mu bindi bikorwa byose tuba turi kubagezaho umunsi ku munsi. Ese guys, wowe kubona Yves ndetse na Dete noneho ubu ngubu tuvugana Dete agiye kuba yavangira urugo rwa Gahima, ese Yves bizamushimisha? Ese Yves ko yamubwiye akabifata nk'ibintu bya blague, niyumva ko Dete noneho yamaze gutwara Gahima burundu, Yves azabyakirutse? Guys, turabizi ko Yves bamubwiye ibintu arabipinga cyane nk'aho ari ibintu bitari by'ukuri. Nyirikite yarabimwibwiriye, ariko Yves ntiyabyumva neza. None se guys, nkwibarije gatoya, ubona aho kugira Dete ahemukire Nyambo ndetse na Niyora atahemukira Jojo? Guys, ni igitekerezo cyanjye nari ntanze, kandi ndagusaba kugira ngo nibwo bwa mbere ugeze hano kuri VK Empire, wakora subscribe, maze dukomeze tugende mu bikorwa byose tuba dukora umunsi ku munsi.